twakundaga uyu munsi twaje kumuha icyubahiro kimusezeraho twaje kumusabira kugira ngo nyagasani amubabarire ibicumuro bye yaba yaragize kandi amuha ingororano y'ubuzima buhoraho koko umukristu urupfu ntiruba rutsenge byose umwinjizi iwabo mu ijuru nicyo gituma agahinda no kuba twabuze uwo twakundaga kadakwiye guhana buri byishimo tugomba gusanga mu gitekerezo cy'uko inshuti yacu igiye guhabwa ingororano y'ibyiza yakoze kuri iyi si nuko rero ntitukarire cyangwa se ngo duse nabo dutaye abizero kuko umunsi umwe twizeye kuzongera kumubonera iruhande rw'imana birakwiye ko twishimana nawe mu bwami bwa data aho yatashye niyo mpamvu turamusabira tuzirikana pasika ya yesu kirisitu wazukiye kudukiza bavandimwe mucyo twanga ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'imana no gutura igitambo cy'ukarisiya dufite umutima usukuye nemereye imbere y'imana ishobora byose imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya koko naracumuye rwose nicyo gituma ngira umwanya w'umutagatifu mu cy'iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ko musabira kuri nyagasani imana yacu imana ishobora byose ntitubabarire dukize ibyaha byacu maze isaha tugeze mu bugingo bw'iteka ndetse n'ubwo mu maso y'abantu basa n'abahanwe
yarabagerera gejeje isanga bakwiye kuba abavi yarabasukuye nka zahabu mu ruganda bakira nk'igitambo bakira inyunzi igihe imana izabagenzereza nibwo bazabengerana nibwo bazarengerana barabagiranye nk'ibishashari by'umuriro inyenyeri byumye maze nyagasani ababere umwami w'iteka ryose abamwiringiye bazamenya ukuri icyo ari cyo abamuyobotse bazibanira nawe mu rukundo kuko asesekaza abantu imbabazi ku ntungane ze ntanareka gusura aho yitoreye iryo mu ijambo ry'imana Maria ageze aho Yesu yari ari
ngo amukubite amaso aramuvukamira ati nyagasani iyo uba hano musaza wanjye ntaba yarapfuye. Yesu amubonye arira n'Abayahudi bamuherekeje nabo barira ashenguka umutima maze avugana ikiniga ati mwamushyinguye he? Baramubwira bati nyagasani ngwino urebe. Nuko Yesu asuka amarira Abayahudi baravuga bati nimurebe ukuntu yamukundaga. Ariko bamwe muri bo baravuga bati uwashoboye guhumura ya mpumyi yarananiwe kubusuye gupfa. Yesu yongera gushenguka umutima maze ajya kumva iyo mva yari ubuvumo bari bakingishije ibuye. Yesu ati nimukureho ibuye. Marita mushiki wapfuye aravuga ati nyagasani ubaranuka uyu munsi ni uwa kane. Yesu aramubwira ati sinakubwiye ko niwemera uri bubone ikuzo ry'Imana. Nuko ibuye barikuraho. Yesu yubura amaso ayerekeza hejuru avuga ati dawe ndagushimira kuko wanyumvise. Njye nari nsanzwe nzi kunyumva none mbivugiye aba bantu bankikije ngira ngo bemere ko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga atyo arangurura ijwi rihanitse ati Lazaro ngwino sohoka. Uwari warapfuye arasohoka azi ibiganza n'ibirenge bigihambiriye no mu maso agipfukishije ibitambaro. Yesu arababwira ati nimumuhambure maze mumureke agende. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, akenshi mu bihe nk'ibi ngibi dukunze kubura amagambo yo kuvuga. Iyo tubuze uwo twakundaga tutwarwa n'agahinda. Tugatwarwa n'agahinda iyo dukubise agatima ku byo twabanyemo n'inshuti yacu yitahiye. Kandi tukaba tubwiye tuzirikana ko tutazongera kumubona n'amaso yacu. Ibyo ngibyo bidushengura umutima ndetse tukarira tubabajwe n'uko nyine tutazongera kubona inshuti yacu. Muri byinshi twahuriye yari umubyeyi wacu, tukazirikana ibyiza byose yadukoreye nk'umubyeyi. Yari umuvandimwe wacu, tukazirikana urugwiro yatwerekaga mu buzima twabanagamo nawe. Yari inshuti yacu, tukazirikana ubufasha bwinshi atahwemaga kuduha. Ibyo byose rero iyo tubikubiseho umutima nibyo bidushengura bikadutera agahinda. Rimwe na rimwe tukaba twagera n'aho natwe twijujutira Imana tuti nyagasani kuki waretse ibigibi biba. Niba koko ufite urukundo rugamije kudukiza twese kuki utemeye urukiza uyu muvandimwe wacu ngo abe atatuvuyemo? Uwo mutima akenshi ntituwubura kuko kuri kamere yacu niko bigenda. Twumvise mu ivanjiri Mariya na Marita ndetse ngo n'abari iwabo mu rugo barimo baririra Lazaro witabye Imana. Nibyo byose bazirikanaga. Uko nguko dushidikanya rero ku rukundo rw'Imana n'ibyo dukorera. Nibyo twumvise Marita na Mariya ubwabo babwira Yesu bati yuza kuba wabaye hano umuvandimwe wacu musaza wacu ntaba yitabye Imana ntaba yapfuye. Tukavuga tuti nyagasani gukora byinshi ko wakoze byinshi noneho wagiye hehe? Ibyo nibyo twe twibwira nk'abantu kuko mu mboni zacu tuba tuzi ko birangiye. Ariko umukristu wakiriye nyagasani akemera Imana tuzi yuko urupfu atari rwo herezo ry'ubuzima bwacu. Tuzi yuko ahubwo ari inzira itugeza muri bwa bugingo bw'ibyishimo ubugingo buhoraho. Ni nabyo twumva
twumvise mu isomo rya mbere aho mu gitabo cy'ubuhanga batubwiraga ati izo roho zakiriye nyagasani zazindi z'intungane zitahiye zituye mu mahoro. Abatabizi rero batabyemera bazi yuko bahanwe bapfuye, ati nyamara bo baraganje mu mahoro. Bereka dusabe uyu dusabira yemeye Kristu mu buzima bwe bwose, ndetse dufite byinshi twamuvugaho mu buzima bwamuranze bwa Gikristu. Nk'abakristu rero twemera ko roho ye nta kabuza yatashye ku uwo yemeye. Ubwo yateye ikirenge mu cya Kristu wapfuye ariko akasukira kudukiza, natwe twemera yuko yatashye mu ijuru kwa Jambo ari mu biganza by'Imana, aho atazongera guhura n'amagorwa y'isi ukundi. Bavandimwe rero, ntidukwiriye guheranwa n'agahinda. Kurira ni ngombwa kandi ni byiza uririra uwawe wakunda, ariko ayo marira ntakatubwire impamvu yo kwiheba, ahubwo tuzirikane yuko umuvandimwe, umubyeyi, inshuti yacu yitahiye kwa Nyagasani, maze duterwe n'ibyishimo, ibyishimo by'uko aho yagiye ari heza kandi ko nawe ari kutureba noneho natwe yatangiye kudusabira kuri Nyagasani. Ubwo yemeye Kristu mu buzima bwe kandi ntiyatinye kumuhamya mu bo yabanye nabo, yakiriye Kristu we nzira, ukuri n'ubugingo. Tuzi neza rero kandi turahamya ko ari muri ubwo buzima Kristu yamuteguriye, Kristu yamusezeranyije. Yesu Kristu twumvise atubwira mu ivanjiri ati nigezuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho. Byongeye kandi umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Kuba twaje rero kumusabira kumushyira imbere y'Imana kuri uyu munsi tumusezeraho bwa nyuma, nuko natwe twemera aya magambo ya Yesu Kristo. Bavandimwe rero, twiheranwa n'agahinda kuko umubyeyi umuvandimwe wacu yatashye kwa Jambo. Isengesho ryacu muri aka kanya tubikore tumusabira, kugira ngo niba hari ibyo asize atujuje neza Nyagasani amusukure. Mu isomo rya mbere twumvise ngo nibamara gusukurwa bazabeshwaho mu bugingo buhoraho. Ngiki cyo rero natwe dusabira uyu muvandimwe wacu, dusabe Berita, ni ukugira ngo mu buzima bwe aho yaba agiye atigoroye na Nyagasani, amasengesho yacu amugirire akamaro. Ntitube nka ba bandi batubwiye mu isomo rya mbere, bamwe batubwiye ngo ni abatagira ubwenge bazi ko byarangiye. Ivanjiri iradukomeza ikatubwira yuko uwo dusabira amasengesho yacu Nyagasani yumva kandi akayasubiza. Ubwo yageraga mu rugo kwa Mariya na Marita, yasanze Lazaro bamaze iminsi ine mu mva. Ariko kubw'amasengesho ya Mariya na Marita, Yesu Kristu asubiza ubugingo Lazaro. Ngicyo rero isengesho ryacu rimarira uwacu witahiye kwa Nyagasani. Lazaro yakijijwe n'amasengesho yabashiki, natwe rero tuzirikane yuko isengesho tuvugira uyu muvandimwe n'umubyeyi wacu rimugirira akamaro, rikamusukura kuri bya bindi yari asize atarangije neza. Tuzirikane rero ko inshuti yacu ntabwo tuzongera kuyibona n'amaso yacu, ariko ntizatujya kure, ntizatujya kure kuko tuzahora tuyibukira muri byinshi yadukoreye muri ubu buzima, muri byinshi yadufashije muri ubu buzima. Ibyo byose rero ntibizatuma ishusho ye idasibangana mu mitima yacu, idasibangana mu buzima bwacu. Icyo dusabwa ni uguhora tumusabira, tumwereka Nyagasani
kandi tukamusabira tuzirikana ko natwe turi mu rugendo maze ubwo we yatashye kwa jambo akaba yabwiye inzira igerayo tumusabe natwe adusabire uwo bari kumwe kugira ngo bizatubere inzira nziza natwe itugezayo bavandimwe rero twamukundaga ariko Imana yamukunze kuturusha ibyo byose rero tubyibukaho byiduherana ngo bidufunge umutima ahubwo twemere dufungure ibiganza byacu tumurekure ataye kwa Nyagasani tumurekure yigire kuruhuka kuko yarakoze kandi Nyagasani yamugororeye ibyiza byose yakoze muri ubu buzima ahubwo dushimire Nyagasani ko yamwakiriye maze natwe tuzirikane ko ariyo nzira yacu twese tugomba kunyura twishimire ko twahabonye umuvugizi utuvugira twese mu gihe natwe tukiri muri uru rugendo dusabirane kandi dusabira umubyeyi wacu bete dusabe Nyagasani Yesu abane namwe Mana yacu tuguhereje amaturo twiyoroheje dusabira umuyoboke wawe bete dusabe kandi turiyambaza impuhwe zawe ngo ugatigeze ashidikanya ku mwana wawe ari umucunguzi wuje urugwiro umuhe kubona ko ari n'umucamanza ugira imbabazi we ubaho agategeka iteka ryose
butungane bwose. None rero mubyeyi wacu turagusaba gusakaze roho wawe kuri aya maturo maze yatagatifuze kugira ngo ahindukire atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu Umwami wacu. Igihe yari agiye kugabizwa ububabare n'urupfu ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira arawunamira, nuko awuhereza abigishwa be avuga ati, nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya, afata inkongoro nanone arashimira, nuko ayihereza abigishwa be avuga ati, nimwakire maze munyweho mwese, iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugire imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora nk'urwibutso rwanjye. Iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera. Turakomeza gucurwa nyagasani, tugahamya isuka ryawe Yesu Kristo. None rero nyagasani, mugihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, tugutuye uyu mugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera, tukaguhereza aya maturo. Kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristo, Roho Mutagatifu atuhuze twunge ubumwe. Nyagasani, wibuke Kiliziya yawe yogeye ku isi hose, maze uyihe guhurya mbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'Umwepiskopi wacu Antoni Karidinali Kambanda n'abatorewe umurimo wa Litari bose. Nyagasani, wibuke umuyoboke wawe Dusabe Berthe wahamagaye umuvana kuri iyi si, maze ubwo yunze ubumwe n'umwana wawe urupfu rumeze nk'urwe, umuhe no kumwishushanya mu izuka rye. Wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe, maze ubakirire umubiri uturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana n'intumwa za batagatifu n'abandi batagatifu bose bavunyuze uko ibihe byagiye bisimburana. Nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata ku bwa Yesu Kristu Umwana wawe. Icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikizwa na Kristu, ukabihabwa hamwe nawe, ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimbura iteka. Nk'uko twabibwirijwe n'Umukiza akanabidutegeka kandi akabitwigisha, dutinyutse kuvuga tuti, Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe uyu munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga uduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitworoshya ahubwo dukize icyaha. Nyagasani, turakwinginze udukize ibyago byose, ibihe turimo bisakazemo amahoro, impuhwe zawe ziturengere, zidukize icyaha cyose, ziturinde n'amakuba yose, mu gihe tugitegereje ya mizero mahire no kuza k'Umukiza wacu Yesu Kristu. Nyagasani Yesu Kristu, wowe wabwiye intumwa zawe uti, mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu
ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe iha amahoro kandi ibumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani mu rukundo rwa Kristo twifuriza amahoro Gaspar, na mamãe dela, o cara que dormitou.
igizwe n'abana icyenda abahungu batanu n'abakobwa bane ariko kubera amateka abahungu babiri bo ntabwo bari bakiriho ubwo nabo yiyongereyeho ubwo abasigaye bavukana ni abakobwa batatu n'abahungu batatu mu muryango w'abana icyenda bamaze kuba batatu amashuri abanza kubera amateka yayise bakiri aha muri Congo ayigira kuri Ecole des Filles ya Karinga abahabaye kumura hasi amashuri yisumbuye kubera amateka y'igihugu cyacu abantu bahoraga bashakashaka aho bashakira ubuzima byabaye ngombwa ko aza kuyigira igikombe muri Ecole Zaïroise abantu bahoraga bagenda batyo nyine bashaka aho bakora ubuzima yiga mu ishami ry'inderabarezi aho muri Ecole Zaïroise nyuma yaho yashakanye n'umutware w'umureke nka Antoine waracyariho babyara n'abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri nabo bariho kandi yari afite abuzukuru babiri umuhungu n'umukobwa kuva jenoside irangiye yari umurezi ku ishuri ribanza rya Kacyiru ndetse asinziriye ari bagikora wakora akazi rero umuntu ukoze ahantu imyaka ingana kuriya nabyo byerekana indangagaciro ze ko yari umukozi mwiza ukorera igihugu uburwayi bwe yari amaranye igihe kinini mpamya ko yagiye kwa muganga ari kuwa gatandatu ariko kuwa gatanu yagiye kwigisha umuntu wari ufite uburwayi yari amaranye imyaka icumi bikomeye yari umuntu wageragezaga no kubwira utariko se wazarebye ko wahagarika ko ubuzima butameze neza akavuga ati mfite imbaraga zafasha urumva rero umuntu wakoze kurinda ageza ku munsi wa nyuma umurimo wari uri imbere ye twifuza ko n'abamukomokaho agira ikirenge mu cye rero iyo ndwara yari afite niyo yamukomereye mu ijoro tariki zirindwi z'ukwa cumi n'abiri ukwezi turimo nibwo yasinziriye mu bitaro bya CH rero yari umuntu w'ingirakamaro ku muryango nk'uko musaza we yabivugiye hano yacishaga make kandi umuryango yamwitagaho natwe tukamukunda Imana iruhuko igashira Kristo yeza kuzwe nk'uko wari wavuze ku mateka ya kugendera ni mushiki wanjye ariko tujye ntabwo twavuga ngo ibye tuzabirangize icyo nari muzima nka musaza yari umuntu ucisha bugufi yari wa muntu ucisha make ubasha kumvikana n'abantu bose mu by'ukuri ajya kwitahira kwa gatanu yari amuhagaye arahamagara ngo musaza wanjye ko nshaka gusura mbaye ntabwo nkwite aribo bana banjye ndababwira barahari mama kuri telefone baravuga arangije undi mu cyapa kuza kubasura arangije turavugana duhana gahunda dufite gahunda yo kujya kumusura cyangwa gufata umudamu n'abana akaritwa tujya kumusura mu by'ukuri dusaba imbere yari umuntu w'intwari nk'uko yari umurezi yari umuntu pe
sinabasha kubivuga sinzi ari byinshi twaganiraga ngiye kumusaza we akambwira ibintu bya bindi byo kutamenya nk'umuntu afite icyo ashatse kumbwira ndaceceka nkabitekerezaho rimwe na rimwe ariko sita ibyo mbwira ni iki oya reka nkubwire ngo ndi umuca kuganira nawe gusa mu by'ukuri sinabona ibyo mvura kuri Berita imana imuhe wogukesha kugira ngo ibyo urimo biruta ubuzima bwa mama wawe ni ibiki
ava ku kazi yakoreraga kure mu ntara saa saba z'ijoro akakubwira ngo utahangiye winjire kuri mama wawe akamuraraho akabyuka akajya ku kazi papa turahari turagukunda kandi na mama agiye abizi ko wamukunze kurusha abandi bantu bose urakoze mama tanga amashyi usa uri mu buriri bwacu urakoze
abamarayika bakujyanye mu ijuru, nugerayo abahowe Imana bakwakire bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yerusalemu. Urugaga rw'abamarayika nirukwakire, maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Dusabe Beate, abamarayika bakujyanye mu ijuru, nugerayo abahowe Imana bakwakire bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yerusalemu. Urugaga rw'abamarayika nirukwakire, maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyana amahoro ya Kristo. Aratufasha guterura imibabaro y'igihe.
Umuhimbyi w'indirimbo
nkuko tumaze kubiririmba ati nzataha Yerusalemu nshya. Iyo twese turi hano twibuka ko hano turi abagenzi, ko hano turi mu buzima buzima, ariko ko igihe kizagetura aheza hahandi atazongera kubabara, atazongera mu ijuru. Reka tuvuge amasengesho amusabira narangiza gahunda zateguwe zira. Abapfuye ubuzima duhera umuvandimwe Delite dusabe ubugingo bw'iteka turabigusabye kongera kutugarura ibitekerezo byacu bikagaruka ku Mana niyo twiringiye. Rero amagambo menshi yavuzwe ubuhamya butandukanye twavugaga kuri uyu nyakwigendera n'ubundi wabona umwanya buri wese yagira icyo avuga, ariko twese ntabwo twavuga. Hari umwe ushaka kugira icyo avuga gitoya yarangira tukerekeza aho igikorwa kigiye kubera, ngira ngo ab'umuryango ba hafi bakeya nibo babasha kujya imbere, abandi turakomeza gukurikiranira aho turi mu byicaro byacu. Reka rero ntepora akanya narangiza turakomeza gutyo. Tuba dufite byinshi twavuga, ariko uyu mwanya ntabwo ari byinshi cyane ngiye kuvuga usibye kubashimira. Abashimira mwakoze imitanze kuturuka umubyeyi atabarutse mwakomeje kutuba hafi, n'ubungu muracyaturi hafi bakomeje kudukomeza kandi murabona ko turakomeye. Ku rundi ruhande ndashima abana, hano hari abana mwakomeje kubona, bari abana ikecuru yigishaga hamwe n'ubuyobozi bw'ishuri babahaye umwanya, biba bigorumba umunyeshuri ariko bafashe umwanya wo kuza guherekeza mukecuru. Bibagoye amasaha nk'angaya kubana, ndumva mwumva icyo bisobanuye. Ndabashimira, ariko bo ndabashimira by'umwihariko. Turashimira Imana muri ibyo byose ko tubashije guherekeza umubyeyi mu cyubahiro tumugomba, kandi tukimugomba n'ubungubu tuzakomeza tunamugomba. Nibyo ngibyo noneho ubungubu nabasha kuvuga. Murakoze. Murakoze Paul, ijambo rigufi ariko kandi rifite icyo rivuze, ni ugushima. Ubundi ntawabura gushima Imana, ntawabura gushima imbaga ingana itya iba yigomwe, kandi ni ngombwa kuko riva kuri umwe rijya ku wundi. Abakozi rero nk'uko abivuze agira ngo rero nk'uko kandi abatuyoboye twakwerekeza aho igikorwa kigiye kubera kugira ngo turebe ko twakigeza ku musozi imvura itaranakura. Bamaze imbere iki ni ikimenyetso kitwibutsa ko hano turi abagenzi. Mu izina rya Yesu Kristu, Berta yemeye ubwo yabatizwaga akaba umuyoboke n'umwana w'Imana akunda cyane
yimvagiye gushyingurwamo mu izina rya Yesu Kristo tuyihaye umugisha muri iki kimenyetso cyo kumushyiriramo indabo cyo kimenyetso cyerekana yuko yari umwana w'Imana akunda cyane nyagasani tugusabye kwakira umuvandimwe wacu Felipe dusabe utabaruke kuri iyi si muhe kubana nawe kandi wo kwemera inyo z'abantu yaba yaragucumuyeho mugirira imbabazi wowe nyiribambe kuva Yesu Kristo umwami wacu gahunda rero zirakomeje hano ni hatoya ntabwo twese twabwirwa aze bakeya bo hafi y'umuryango abari igikorwa turakomeza kugikurikirana aho twicaye abakozi Matero has. Oh, yeah, Fata has. Arajo mwazani romano kana sirikene narwo mwazani Hey nibamuze nini na leke nibyo rwose Oh,
Familia Jati.
aho biteguye baze ariganye na APA Kacyiru abakoranaga na nyakwigendera ya Kacyiru baraza baje niba ari abarezi n'abanyeshuri babo bazira rimwe kirwa n'abakozi bakorana na Rita nabo baba bitegura tugashimiye rwose abantu bakoranaga nawe ko biriye gutanga kuvuriza kugira ngo baze guhereza abakozi rwose hitegura inshuti za Alice aho bigiri hafi inshuti za Alice Sonia navaho arakurikirwa n'abakozi bakorana na Yves Shakton yitegure nayo hafi mwihute muri abajene mwihute ubwo abakorana na Yves Shakton babaho araza abakorana na Tony nabo bwa ibite inshuti za Tony nabo bahaguruke bashyireho ururabo rwabo ekipe za Fran abacuti ba Yves barahari umuvandimwe wacu utuvuyemo kandi twizera ko tubabajwe n'umubiri we washengutse ariko roho ye izira gushenguka avuye muri ubu buzima buzima agiye mu buzima buzima reka rero twongere tumuture Imana
kwizera ko aho yaba yarateshutse aho yaba yaragize intege nkeya abatatunganiye Imana Imana n'urukundo n'inyampuhwe turabizi neza ko igendeye ku ntege nke za muntu nta warokoka nyamara kubw'urukundo rwayo tuzi ko umuvandimwe wacu Bert yamwakiriye Delta rero tugusezeyeho kandi tugusezeranya guhora tukwibuka ntituzakwibagirwa Imana ikwakire mubayo abamarayika bagusanganire abacu bose batuvuyemo bageze mu ijuru bakwakire maze mutaramire Imana ubuziraherezo habana umubyeyi umwe twese twemera yuko tuva ku Mana kandi ari naho tuzasubira ni nayo mpamvu tugiye kuvugira hamwe rya sengesho Yesu yatwigishije ritwibutsa ko turi abana b'Imana twese duhaguruke duha Imana icyubahiro Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe ugere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga uduhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitoroshya ahubwo dukize icyago Bikira Mariya nyir'impuhwe wibuke ko nta bigeze kumva ko washubije umuntu washobora guhungiye ngo agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera nakugana nkuganyira uhagarare ko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntiwirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho Bikira Mariya utarasama mu cyaha urakidusabira twese abaguhungiye Nyagasani umuhiri uko ridashira maze umwiyereka iteka aruhukire mu mahoro Nyagasani umuhiri uko ridashira maze umwiyereka iteka aruhukire mu mahoro Nyagasani umuhiri uko ridashira maze umwiyereka iteka aruhukire mu mahoro Ibyo tubisabye mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu tugiye gusoresha Magnificat Magnificat
yemwe mwiriwe mwiriwe nanone kugira ngo bari kuganira mu matsinda twongere duhuze bari tumaze akanya mu gikorwa twarimo cyo guherekeza umuvandimwe wacu abanaga umubyeyi hari akazuba kenshi rero byari ngombwa ko tubanza kunywa ku mazi avamo agafanta nabo bakuma agafanta kugira ngo tubone dukomeze kandi twitegura gusoza gahunda y'uyu munsi twari turimo kugira ngo ndaza gusoza ariko nagira ngo mpamagare Paul hano hari ijambo ritoya ashaka kuvuga noneho byarangiza tukavuga ibyo gusoza tugakomereza mu rugo rwa nyakwigendera harimo kubera iki gihe Paul yakugira hafi nashakaga nakongera kubashimira nshaka no kunyuriraho muri make abashije kubana natwe mu mihango yabanjije harimo umuhango wo kuvuga ibigwi bye n'amateka we wabaye nimugoroba harimo n'ibindi byabaye uno munsi muri make dushaka kuvuga ikayi gatoya kugira ngo abatabashe kuboneka kare babimenye umubyeyi wacu yavukiye kuri Congo avuka itariki 8 z'ukwezi kwa 8 1969 aho muri ko yakuye Masisi naho yize amashuri abanza akurikira yigiye mu Rwanda Gikondo kuri Francais yatabarutse ku cyumweru asize uburwayi yari amaranye hafi imyaka 10 ubwo bwa ubwo yasize asize abana 4 abahungu 2 n'abakobwa 2 akaba yarafite abuzukuru 2 barimo umuhungu n'umukobwa urebye muri make n'ibyo nashaka kunyuramo kugira ngo abatari babashe kuboneka bumva uko amateka ye muri make murakoze yarakoze Paul kongera kwibutsa abatari bahari amateka y'umubyeyi twaherekeje ijambo rero rikurikiyeho muzeya twari rero akagombye kurivuga ariko arantuma kugira ngo rimuvugire irya mbere ni ukubashimira ko atanze igihe cyanyu akaza gushyigikira umuryango muri uyu muhango wo guherekeza uyu mubyeyi ubwitabire bwari hejuru cyane ngo yari bashimiye cyane kandi avuga ati n'ubwo mwatuvuyemo ariko abasigaye natwe tuzajya tutabara nk'uko nawe mwari tutabaye icyo cyari icya mbere icya kabiri icyo kuvuga ku mwana waherekeje umubyeyi nacyo kiba kigomba kuvugwa abantu bahari yavuze ati n'ubundi ibyo mfite byose ni iby'abana banjye simuhaye inka ahubwo muhaye ikibanza zubakamo iryo rero naryo ni ijambo yagombaga kuvuga ariko arambwira turimbugire cya gatatu umuryango watekereje ko ukurikira iyo izaba ku cyumweru utiri kwa kane izaba ku cyumweru ubwo rero bazashobora kuba ko kizarangirira mugatabandaho harimo kubera iki niho kizarangirira numva rero nanjye mu ijwi ryanjye ari ukubashimira bashimira ubwitange bagize bw'uyu munsi numva rero twasohoreza aha ngaha ahubwo tugaherekeza umuryango tukawugeza mu rugo
abashoboye bagakomezanya nawo abafite izindi gahunda kandi bakazijyana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.